Ntabwo ibintu byose wabigendamo ubikora intege ngo bikore. Ntabwo bya Ujya ugacisha make. Nanjye dore mvuye kumuhahira. Uvuye kumuhahira? Yamuhaye iso baremera se sha? Jya umuha agasomba byibuhe. Bemera. Jya umuha agasomba agira abyibuhe. Niyo Mwana. babyibuha ntibemera. Oh, bageraho bakemera. Ujya ukubita agasombe, urumva ukubitamo imifupa, ukubita ibyo mbana imwe ndakubwira. Imifuka irahenda. Oya. Irahenda. Ugomba gushyiramo n'ubunyobwa. Icyakora ubunyobwa bwo nta Ukubitamo kibazo. ubunyobwa, ugashyiramo indagara za Zanzibar, byose ukarya yumva amerewe neza. Ikibazo ni ntiyemera. Oya. Ndagura ariko ntiyemera. Bageraho bakemera. Nta kundi. Baremera. Waba ufite umugore mwiza w'igitomati kuri ukavuga ngo ntabwo yemera. Nta kundi nyine. No munuza byaranze. Aha. Ujye ugerageza, mwana. Pambana banavuga ni ukuvuga ngo nanze umugore w'agasombe. Kugira ngo mwite. Kugira mwiteho, noneho ya ndwara yo kuzamuzahaza. Mbega afite icyorezo. Afite icyorezo, ariko ni ibanga, ntabwo bivuga. Ndabizi. Ni ibanga. Ariko nagize gutya nanjye ndabyumva muri karitsiye, ngo waragize ujya wagiye kwa mukadisi, urangije urakubitiriza, ngo birangira uvanye icyorezo. Ni njye wakimuzaniye, ariko naramujujubije, ndamubwira ati: "Ni wowe wakizanye." Ubu ngubu bamaze kumugerekaho icyaha, ariwe wakuzaniye sida mu rugo Ariko rwawe. ni ibanga, ni ibanga, tutazabivuga. Ubu sida yabaye sida. Nakoreye aho, nakoreye aho. Ubu sida yarakuze. Ese buriya wowe wajyaga kwiyahura kuri mukadisi koko? Ukuntu nishimagura. Cyangwa waba wazanye na mburugu? Ese Harya ntabwo byandurira mu reba ibisebe. Warapfuye, warashize mama. Mfite ibibazo. Abantu basambana. Reba se na Ubu ugize gutya, uragiye uca inyuma y'umugore wawe, urakubitirije umupuru, urawupumaguje, urangije uzanye sida mu rugo rwawe. Umva, nihutaga, reka mushyire agasomero. Ariko rero ubwo wazanye sida, tumenye ko ukwiye kwitwara neza ku mugore wawe, kuko buri iyo uzanye sida mu rugo, wumva abana mukwiye kuzabitaho. Uburyo yansuzugura. Nimba muzabya. Uburyo yansuzugura se. Ntabwo ureba umuntu akuzaniye sida, subize ko ari wayimuzaniye. Urajya uripimishije usanze urwaye sida, niba ukoresheje agakingirizo, niba ukoresheje imiti urwaje n'imiti ituma umuntu atazana ibintu by'inka, urumva atarabiganyije umugore wawe. We nawe wenda aragenda, ntabwirwa n'iki? Ntabwirwa n'iki? Ubu ngubu uragiye ukoyoye sida, wayizanye no mu mugore ngo pa uzi kubitamo ibise Nawe uri byinshi. kunsesereza, uri kunsesereza. Kugusesereza, ariko Kugusesereza. nta mugabo wasambanye ngo ajye kuzanira sida umugore. Byibura Inshuti yanjye, ariko uri kunsesereza. Ntacyo gusa, tuzajya gusangira agacupa buriya ra. Ese nzayiguha kibamo imbere, iba ku munwa. Sida ibamo imbere. Ibamo imbere, iyo nese iri hari uvuye ku munwa. Sida ni mbi, sida ni mbi, sida ni mbi. Uzi ibisebe. Sida ni mbi, urumva? Uzi ibisebe afite bene aha ngaha. Jya witonda, jya witonda. Umugore we buriya waramuhemukiye, ariko mujye mura muzamenye ukuntu ngo abana banyu muzabashe ku abana banyu mubajyane mu buvuzi, umva. Oya, baduha ibinini, baduha ibinini. Baba ibinini, kandi wanze kubwira umugore wawe. Yego, ushobora kuzagira uburangare, ugasanga n'umugore none abana bawe bavukanye ubwandu bwa sida, kandi ari ibintu bidakwiriye. Ntabwo, oya, ibintu bya sida byo rwose jya ubigendera kure. Sawa, sawa. Ngaho ugerayo, ntacyo. Kananya Buriya muki. nzagusura, nzagusura. Sawa. Sawa. Nzagusura, sawa. Komeza ugubwe neza. Sawa sawa, ugira ibihe byiza. Sawa sawa. Hatera ibirindi kirinjiye, ariko nanone umugore warwaye sida, ariko bahamagara rugarava agahitamo udukingirizo ra, umutima umagara rugarava mu udukingirizo byihuse, bitari ibintu by'igipindi. Niyo gahunda. Okay. Sawa. Umwanzuro nawe ufashe. Ndamuhamagara. Mbere ese mwabaginga murira ngo ndware sida, ni mbere kompozi gute? Iki gicucu cyashyizeho telefone ra, ko ndajya kumwirebera, ntabwo byavamo. Kandabure na boti, kandabure na boti sha. Umva mani, witunga kuba ukasana imana, ukazana ubuntu bw'ubucucu. Reba bya bintu byawe, namenye amakuru ko aribyo byanduza sida. Ibi bintu byambaye Kabisa. Fata inyangano. Wumvishe gusenga. Ubundi reka nkubwire wowe, reka nkubwire, ibi bintu byanduza sida, sinzi impamvu wabimpaye. Nari nahereye mu gitondo ndimo ndaduhiga, nari natubuze. Buriya reka nkubwire. Urafata prudence mani, ukazipfusha ubusa we. Ahubwo se kuzanye Ibi bintu ngewe byanganduje. Utari utunarwaye twonyine se? Hava ariko ibintu byose nabiguhaye. Zana n'izo, zana n'izo. Wowe mu ibintu byanduza sida, ubwo umva, ariko ubisa twara imyangaro yawe, namenye amakuru ko ariyo yanduza sida ahubwo. Prudence zirinda sida. Ceceka ariko. Sibanza kurira bombo mu ishashi, hari igihe uzicuza. Man, iki Hari cyo igihe nawe. uzicuza, hari igihe uzicuza. Umva, tuza nyine, tuza, umva. Uzi umwanya narimo ndahiga tuno tuntu? Ubwo cya cyana. Nyine. Cyane. Rero nuko ubuje wasize wayagaye, jya ukoresha udukingirizo. Akareka udukingirizo, ariko twanduza sida nakoreye aho se, ariko numva umuvinyo neza, numva umuvinyo. Buriya uzi ukuntu iyo ndi kuwuginyira mba numva noneho nanyaho ndi mu ndege. Ubwo ni umwanzuro wafashe. Prudence. Sinkubeshye, utu ngutu turumva. Nimba ari pote, nimba ari na pote. Nanjye none nari maze guhamagara Rugarafu, nanjye nari ndamushakira, nari kujyanamo udukingirizo. Muragomba twi kuko iyo udukoresheje wirinda inda zitateganyijwe, urumva? Kandi wowe ikintu nkubwira ni kimwe. Mva mubwire mwana. Ikintu nkubwira ni kimwe. Niko udakoresha agapote cyangwa se udukingirizo cyangwa prudence, urumva, ibyo birakureba, ingaruka zizavamo uzazirengera. Akumenye ko gukoresha udukingirizo birinda inda zitateganyijwe, urukumva? Mbese Birinda ngenda sida, twita. birinda indwara zandurira mu Ntabwo mibonano nwita. mpuzabitsina. Ntabwo twite. Ntabwo nwita. Utera inda. Yenera inda. Hanyuma umukobwa uzaba uteye inda we ni uwande? Ni uwaso? Nayihakanyise, ahubwo kuki utamenya ubwenge? Urumva kwihakana Wowe inda ni ugomba ibintu, ahubwo se kwihakana. wakirinze iyo nda? Wakirinze iyo nda, hanyuma se na sida nuyandura uzayihakana? Niwandura na sida Wowe uzayihakana? warayirwaye. Ibintu ukoresha agakingirizo. Umva, gukoresha agakingirizo kwawe karinda indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Ahubwo ceceka ariko ibyo kiganiro. Ahubwo reka tujye ibihe. Icyo kiganiro. Tujye ibihe. Tujya kukiga. Jya kureba wa muntu. Ya baby se ryarahiye. Tuzajya tujyayo, urumva? Tuzajya tujyayo mu bihe. Ibyo bintu ngiye sinongeye kubibona mu maso yanjye. Ari we. Ibi bintu Ari we. Ntabwo ibyo babijyamo. Wahita ubona ndakurituye. Wowe anga gukoresha udukingirizo uzicuza. Ahubwo twicare hano mubwire. Waza tukajya kureba cya kibebi gusa iyi n'umugabo waba yagiye. Ntabwo tugomba kujyana twese, ntabwo tujyana. Ahubwo urabanzayo. Uraza kubanza ujyeyo, nako nijya ubanzayo, genda banzayo, urumva? Noze wahetse akabanza. Oya, ndabanzayo. Aho wageze usiga wacukuye icyobo hasi sha, uzi guciyemo umwe. N'ubundi. Ahubwo reka njyeyo, urumva? Hanyuma urajyayo mvuyeyo. Hari uriya mugabo we, ngewe bambwiye ko saa yine aba yagiye ku kazi. Saa yine bagiye mu kazi. Wa mugabo we muremure ngo bamwita Gahigi. Gahigi se uramuzi? Ni wa mugabo we. Abasore, urumva, twasi twasangiye agacupa. Nangiye kumena ibanga. Nangiye kuri, ahubwo jyayo, banzayo ujyeyo. Banzayo ujyeyo. Uriya bundi reka nkubwire wowe. Umva se. Jyayo, ariko menye ngo nyuma y'igihe uzicuza ko wakoreye Mbese wowe nakuza ngo tujyane? Oya, ntabwo twajyana. Aya, ngwino tujyane, njye nari ndakubanziriza, wowe uraza nyuma, usanga turi kumwe. Wenda urasanga agiye maze kunywa umuvinyo wa mbere, wowe umuvinyo wa kabiri ni wowe urawunywa. Oya, ndaza ukwanjye, jyayo. Jyayo, ndaza ukwanjye. Reka ajye kwirira umuhezi. Genda sha, wenereze sha. Umuhezo Aryo mucagase. uzicuza mwana. Nawucagase. Yewe, siko ako ubundi biba bimeze bite? Dore naje, dore ugende ugire nyine. Ubwo ejo se ntabwo ubunyobwa bw'ijana ntibwari bwasigaye? Ubunyobwa bw'ijana? Ijana nyine se, ejo ntabwo wari watetseho bwa senkana, agasiga ubundi bwa senkana. Ubunyobwa bw'ijana bwajya Urabushyira mu mu isombe. Mu isombe? K'amafaranga ubona. Uzi n'ibibazo umuntu yifitiye? Ibibazo. Hari. Ibibazo se urabitura isombe? Fata ibyo bifuka. Mukabyara ewe, uruso rwanagushije. Aragosheje. Ishyano, ishyano! Ubu se ubu iriya ni isambu zane cyane, ni ibyatsi bararuje ahantu hose, iriya ni imibirizi. We, ejo wazanye iyihe se wowe? Ejo Ko wagiye ko utazanye ibyatsi? Ejo nta nyama nazanye, nyama ejo. Niya nka yipfushije, nawe itipfusha ntuba warazizanye. Uzapfe nawe bakurya, urebe ko biryoha. Uvuze ngo? Karya umuriro. Ndakarya Ndabisubiramo. umuriro. Ndabisubiramo. Ndakarya umuriro ewe. Jya mbere. Reka nkubwire rero, nzarya umuriro, wowe baba uzaribwa, uzaribwa. Uzi indwara ufite ahangaha? Urayizamuye, urayizamuye ye. Urayizamuye. Urayizamuye. Umuntu akeneye kurya neza, urumva? Kurwara se ni ikibazo? Aho Niba umuntu ubundi arwaye. ubona urasa gutya. Haretse koko, haretse. Uvuze ngo iki? Umbwiye ngo iki? Oya, bazi. Ngambaye. Ni ikihe kibazo ufite? Ni ikihe kibazo mfite? Uri kubona uko ndeba, ukabona nta kibazo mfite? Isombe nayizanye, ubugari ntibuhari. Isombe irishwe, imyumbati irishwe indi, imyumbati irya indi myumbati. Yenzanye isombe, hari ubugari, imyumbati ibaye imyumbati se gute? Imyumbati kugira ubugari, kugira bube ubugari, bube iki, ntabwo banza kuba imyumbati. Iyo sombe se ntiyera ku biti by'imyumbati? Upfe kunungwa, ibyo nibyo nabonye. Ariko ye, ngaho da. Ese ma ujya kuzanira sida wabahaye iki? Wayiguze iki? Ariko sida. Oya. Sida. Iriya sida wayiguze iki? Sida siri. Ko niba koko njye nshimye ko unzanira ibisombe ari njye wayihaye, uwayiguhaye wamuhaye iki? Uragiye uretekanye ibisida gusa, urakoyoye, warangiza nguzanye isombe itagira n'umufupa. Nza kuremo iyi mifupa aba ariyo nshyira mu isombe, nibyo ukeneye? Uzabigenze ntiwurarize, ariko byose ufite n'umufupa mwiza. Oya, imifupa yawe ni myiza pe, wayishyira mu isombe. Nziyahure. Uziyahure, nkwiyahuze neza, nkwiyahuze neza. Nyuma ya sida ugiye no kwiyahura none. Byambera byiza. Ariko Nibyo byambera byiza. Ngaho se we, fata iya mbere. Agahinda untera. Agahinda ntunara agahinda. Nzana isombe, wange kwinjira amafaranga yose. Mana mbe. Nayitanze. Isombe, ngo isombe, niko se sida ntiguhagire, ukeneye no kwiyahura, ugiye kwiyahura. Kagana naguhunga. Urangiritse. Mwiriwe, mwiriwe. Ego ye. Karibu se. Yewe. Ah, karibu ntayo, urinjira hese ko bamvunaguye? Oya, ni njyewe, ni njyewe. Eh, ni wowe, yego rata, si ureba rega, ni wowe nshuti nahoze ngira mpoza amarira nuko. Yewe. Rega winkandaho, navunitse. None se ko mbona wabaye iki? Aha. Dore mushuti wawe aho, ntabwo muhuye mbese? Inamu rega tujya, ariko mu gihe tuganira. Yego rata. Rega ni wowe nshuti y'umuryango. Kera inshuti burya nizo. Aba ubu niko numva bose usigaye ari umutamutamura. Aho buriya hano hantu ntabwo ngiye nahatinda. Eh, ntacyo. Ese wa wundi wamerekeje? Oya, ngaho ugiye turasubira. Nta kibazo. Eh. Uvuye he, mwana? Agiye gusya umuvinyo. Nabi. Warambwiye ngo cyangwa se ko wibaraguzwa winyingirane, winyingirane, ngende. Nese uvuye ubu Njye se nari mvuye kuvomera umuturage. Ubu se wahamagaraga higira? Wahamagaraga hirya nahise ubwo uzi ko njye ndi nusi. Ubu se muhamagare hirya? Ese nta wundi? Nyine mbwira, muhamagare hirya. Ntabwo ariho uvuye, si uvuye? Njye mvuye kuvomera. Kandi wakoreye aho. Nzabakura imbwa yiruka sha, njye nkubwire ko natuzanye twuzisha. Wibagiwe ute se? Genda banze njye kwikorera ibyanjye. Aho sokoze ibyawe, nta muntu uguteye icyugazi se. Ariko man, ubu mbangamira, bro. Umunsi ura Oya, nawe bigerageza ntibibura. Eh bébé, Yewe. Komera. Komera cyane. None se biracamo? Eh, Ni amahoro se? Wari umeze neza ariko. Eh, ndabona izuba rikwishe. Nakiwe. Na ujya gusa ni inyuma gusa. Cana ndani byatsi pe. Ukeneye amazi yo kunywa? Oya. Ubushyuhe bwo mu mubiri. Uvuze? Ubushyuhe bwo mu mubiri. Uri kubyumva none ubu bwa mbere bibaye. Se, ako. Nibyo nari nje kugira ubwo tugiye. Uno munsi naje kugira twirinde n'inda zitateganyijwe, twirinde n'ibya sida. Naje nabyo mbizanye kugira nyine tugire. Ubu twose urumva none ni ukumarana umunsi wose ntabwo Inzira yakuzanye urayizi? Ntabwo ari bya bindi byo bavuga ngo turakora ngo Inzira iminota yakuzanye 10, 10 urayizi? 5, urumva. Inzira yakuzanye urayizi? Ese kubera iki? Ngwi sigaho uze cyangwa se Ese usubirane nabyo aho ko dutera inda zitateganyijwe, buriya wabangamiye n'umugabo wawe. Muzima, ndi muzima. Ese uri muzima nzi tukadukoresha? Ikibazo ngewe Nyine wowe uri muzima, urumva uri muzima, ndabizi, sibyo? Ndabizi, naranabimenye ibyo kwa mukadisi kuri muzima, ariko rero twagenda tukadukoresha. Dusiga ngaho ugende cyangwa ugende, igendere kandi ugende. Siko ntabwo Dusige winjire cyangwa ugende. Ntabwo wama dukoresheje tuno tuntu. Kugira ngo bigende bite? Ni ukugira twirinde inda zitateganyijwe, twirinde n'indwara zandurira mu Ese ko mibonano twavutse ntitwabayeho? Eh? Ubwo twavutse ntitwabayeho? Nyine mwaravutse n'ibyo, ariko twibushumuriza leta ibintu bidafite agaciro n'inuze, ahubwo tugende tugire kurenza yarakoshuye. Ese ko nayo ntabwo N'umugabo wasigaye uranga ko dukoresha udukingirizo, uranga ko dukoresha, n'umugabo wawe yarabivuze n'inuza byose. Yawe kari inshuti yawe wamugiriye ihe nama? Yewe se, ese urabona nyine naje nwitwaje, ambwira atajya koresha. Genda rero, genda. Nanjye siniyanze. Niba atazakwanduza sida bwa kabiri. Nanjye Kama siniyanze. Kandi reka mubwire, ibyo bintu murigira hose ushobora kuzicuza nyuma. Nze nushyire hano umugabo we naza tubone. Kwimyura ukumva ufite Bamaze ishyari. Mari nimba banyi. Nyewe bamaye ndawunyongera ndawukubita, uzi none. Urujya n'ubwo bucucu umbwira ko wakubise mani, njye nkaba numva nenda guturika umutsi. Aya ni amashyari. Ntabwo Ni amashyari yanyu. ishyari. Si uwakuye sida, si uwakuye sida, si Uri kuririmba sida, none nyewe bamaye. Si unyimye, si unyimye se. Oya, si unyimye, ntuhakuye sida, ntuhakuye sida, ntuhakuye sida, urasa umugore wa.